iyo mikino yombi yazaberaho i Kigali. Ubwo rero inyandiko irakorwa, tugiye kohereza izo nzego zose, federasiyo zombi na CAF, hanyuma babikonfirima ubwo tuzamenya igihe imikino izabera i Kigali yombi. So ubwo gahunda ya Rayon Sport hano perezida irakomeza uko byari bimeze, delegasiyo yasubira i Kigali ku wa gatandatu. Dutegereje umwanzuro wa CAF haba ejo, tureba icyashoboka, niba dushobora kwigiza umunsi wo gutaha mbere, niba bitakunda tukazasubirayo umunsi wagenwe bitewe n'amatike y'indege ndetse n'igihe CAF yadusubije. Ariko kugeza ubu ntabwo twahita tuza CAF itarafata umwanzuro, hanyuma nimara kumufata kandi tuzareba ngo ese gutaha ku wa gatanu birashoboka bitewe n'igihe badusubirije, bidashoboka ngo twasubirayo twataha ku wa gatandatu kuko byari biteganyijwe. Okay, siringira ngo President Rayon Sport arakoze, ubwo ibindi wenda byisumbuyeho twaza kuza kubavugisha nyuma nawe amaze kugira ibindi bafataho umwanzuro. Twanamushimira, ubwo namwe ndabona amasaha yabafashe, ubwo ngira ngo igikora abakunzi ba Rayon Sport barabyumvishije nuko umukino ku wa gatanu ntawo uhari, byo niko bimeze hano muri Libya. Urabona ko n'abantu baricaye Sidik ku mateleviziyo barimo barerekana live aho hirya no hino hagiye haba ibyo bibazo, nta kindi kintu barimo kureba, ku buryo nabo bavuga bati ntabwo nta mood ihari rwose yuko twajya muri siporo, ntabwo bishoboka. So ubwo nongera ngo nibyo ngibyo, umukino ntawo uhari. Ubwo ibindi bwo ku bakunzi ba Rayon Sport, abanyamakuru hano barahari, ba Anta Biganiro, ba Ephraim Kayiranga, hari itangazamakuru cya Rayon Sport, abantu bazakomeza bagende bakurikirana ubwo uko information zigenda zihinduka. Ndumva ngira ko byaba ari ibyo ngibyo, ubwo umuntu akabashimira namwe akareka mugasoza gahunda zanyu. Urakoze cyane Jean-Luc. Urakoze. So reka rero ni information, ni breaking news nkuru ibiciyemo izindi. Ubwo umukino wa Rayon Sport n'ikipe ya El Hilal Benghazi ntukibaye kuri uyu wa gatanu. CAF irategereje ngo bihe umugisha nkuko mugenzi wacu Jean-Luc biciye ku muyobozi wa Rayon Sport amaze kwimutangariza. Saa 8 zamaze kuzura. Shimire mwe mwese n'abagenzi bacu mukanya bagiye kuba badusimbora. Kugaragara we uri umukinnyi muzima mu by'ukuri. So ubu rero bwabyutse handikwa inkuru ndende mu kinyamakuru The Athletics, burya ngikundira uburyo gicukumbura, cyagiye kinota utuntu tumwe dutandukanye, ngira ngo ni ku ma screenshot nagiye mfata uburyo bagiye bagikotinga, ngo ivagenda ashyiraho utuntu tumwe na tumwe. Urumva The Athletic yanditseho ikintu na kimwe hano ngo mu gukurikirana ibintu bya Jadon Sancho bakurikiye babaza no muri equipe ya Dortmund, umuntu umwe muri Dortmund arabwira ati uwo musore rero uri aho ngaho mentaloma buriya mu kibuga ari for. Urumva ariko rimwe na rimwe ibikorwa bye bisa nk'ibya cyana kandi bitari by'abanyamwuga, utuntu duto. Urumva ati twicyo tumwibukaho no gusiba inama no kuryamira byari ikibazo kuri twebwe. Now uwo ni ikinyamakuru The Athletic, kimwe mu binyamakuru byubashywe hariya. Sezishize ngo Ten Hag na staff ye bafashije Jadon Sancho kumufasha mu rwego rwo kugira ngo akosore byibuze icyo kibazo cye. Ibaze ko bafashe n'umwanya umubwira amasaha y'imyitozo atandukanye n'ay'abandi, n'ay'inama atandukanye n'ay'abandi, batangira kumuhereza igihe kingana n'isaha imwe mbere. Niba imyitozo itangira saa 4 bakamubwira ko saa 3 ari bwahagera, niba inama ari saa 2 bakamubwira ati saa 1 inama iratangira. Ariko ngo bikarangira n'ubundi asubiye muri zangiso zo gusanga n'ubundi yongeye gukererwa, niyo saha akongera akayirenza, ibintu badatorera i Burayi. Urumva ibi byose bigenda byandikwa. So
ibintu byagorana. Hari amamatch twajyaga dukina rimwe na rimwe nkumva ngo Rwamagana ngo byari bizwi na mbere yayo, ukabona mbere ya match ya Rwamagana ngo hariya n'ibine wana ngo birazwi, umuntu abikwandikiye no kuri zanuza. Hari noneho nge nka kapitani hari n'abamamagaraga bambaza ese rezilita bite se uyu munsi ngo muratsinda ngo byarangiye. Abakinnyi bakubwira bagenzi babo bo mu yandi makipe cy'abafana basa nkamubwira ibyo bintu ko nabyo nzi ko nazi rezilita ngiri bugendite ngo nyamara amakuru arahari tubarize simbisobanukirwe. Ariko rimwe na rimwe ukabona umuntu ibintu akubwiye mbere birabaye kandi akabikubwira rimwe kabiri, akubwira ejo match ya Nuza izagenda gutya, Jarike na Castar izagenda kandi ukavuga ibyo bintu uko nabyo ejo wajya kuvuga amakipe ubu dutambye yego twivuge ntacyo nabonye abantu bakarikiye imyaka yo ko subiza ari birabivuga bakaraka nibyo ariko bifata ukundi kuvuga ejo Jarike na Castar bizarangira bitatu ngo birazwi bana akavuga bitatu iyo rezilita ko numva igoye mu mutwe wawe atariko nabyo nzi ejo wajya kuri match ukayibona ukabona niko bigenza. Urumva rero birahari n'ibintu bikwiye gucika ibyo by'amarozi. Ibyo rero mbwije ukuri ntago ndabona ngo umuntu yaroza ibintu birakunze, gusa nikanagiye mura nazo. Hari umuntu umwe wigeze kwandikira message Rage aramubwira Rage muri iyi minsi impamvu utari kwitwara neza Jaberi yarakuroze. Ariko Rage buriya nawe akaba umuntu ujijutse mu mutwe, ni umuntu ujijutse mu buryo yarezwe, ashobora kubaza ubwenge, ni umuntu uzi ubwenge. Ubuzima bwaramwigishije nge niko yambwiye bushobora kuba bwaramwigishaga. Yabaye mu buzima bugoye ari muto avuga ko bwamwigishije. Jaberi yandoza ate umuntu aramusobanurira yakoze ibi n'ibi kugira ngo abe ari ujya kuri hit muri aperi kuko yaje ukunzwe. Ragaraza arabimbwira ndamubwira uzi ubwenge kabisa, uwo nguwo ubikubwira ibyo nanjye hari abanzaho bakambwira ibindi. Noneho buriya abakinnyi dufite ingeso mbi, hari ukuntu umuntu akubwira ibintu utanarije ukahita uvuga buriya nibyo nk'ibyo mwumvaga ngo Sefu yanze ko njya muri Kiyovu koko iyo mbyumva nkagendera nkarakarira ngo Sefu, ariko ku muntu utekereza ntabwo ibyo bintu biba bishoboka. Iyo umuntu rero mbona abikubwiye bisaba kandi umva nawe ngo batamushaka ahubwo nibyo nyine ngo bisaba utekereza unakoresha ubwenge bwawe. Ariko ibyo bintu bya beti muri shampiyona y'u Rwanda rwose birashoboka ni ibintu bikwiye wabyumvishije rero. Ubwo reka twizere ko inzego zirimo nk'iperereza biracyari mu iperereza, nta kindi kinini twebwe twabivugaho kuri ubu ngubu. Ubutumwa ko ibibazo se ko mbona bitangiye kuza amasaha arangiye bati ikibazo cyane Seti na Kedi adaciye ku ruhande ni ikihe? Seti na Kedi bimeze bite? Ikibazo kidasanzwe? Ikibazo gihari tubabonamo impano zidasanzwe ariko tutari twabona umusaruro wazo. Inama yabaye nawe ibibazo bahuye nabyo ni bya binini nakubwiye baje muri equipe ifite abakinnyi benshi b'umubare mwinshi kandi baza mu myaka bakeneye kandi urwego rwegeranye baje mu myaka bakeneye gukina buri akadi biri mu bintu byamwafexe wumva batangira kugenda bamushinza ibindi bintu ariko ikibuga nitwaraga cyamugoye urumva Kedi yarageze mu myaka ifite imyaka 19 20 niyo myaka uvuga ati imyaka niyo ngomba gukina ni yanjye ubona mu ba Rodrigo ba Bellingham ba Mbappe batangiye gukina utangiye kumenyekana bayijemo rero baza muri equipe uraza muri APR urasangamo Jabel urasangamo ba Sefu urasangamo bande kubona umwanya wawe uhagije wo gukina aho ngaho bihita bikugora ariko ari Anise Tarikedi n'abakinnyi bafite impano ngiye buriya hari igihe mbona nk'umukinnyi nibaza ngo nk'uyu muntu ku kigihugu kitamufasha apana na equipe ngahita ajya i Burayi ukahita uvuga Kedi we yaragiye nk'uyu bari mu Misiri Anise Tari Tunisia Anise Tari muri Tunisia ari muri Tunisia uvuga nk'uyu muntu ahise ajya hanze hari ikintu byabyarira igihugu ariko ukabona baramudindije ndibuka nge nkaraga nyimubona bwa mbere afite ari gukina nari muri under 13 nari muri under 17 wabonaga ari nk'ukubona Mbappe Burayi nk'ukubona Mbappe ubona umwana ufite imbaraga wiruka iki aho ukavuga ahantu ari gukurira ni umwaka umwe bizahita ariko Jabel bivuga ko amafaranga nyina aperi baha bapfa mu mutwe benshi uretse n'ibyo binavuga ko Jabel haba ari muri national haba ari muri club nahe hose ngo mukiri imipira ibiri wo mu kibuga no hanze y'ikibuga kandi wo hanze y'ikibuga nawe ugira ingaruka z'uko mwitwara mu kibuga byo bite amafaranga sinavuga ngo amafaranga nge niyo atuma abakinnyi batitwara neza gusa nanone nibyo nakubwiye mu mutwe buri imitekerereze hari ikintu ni ikintu gikomeye cyane urumva niba nicaye anga nkahita mbona miliyoni 20 ako kanya ingunga ngo bagukwisine n'eshanu
niba nicaye nkahita mbona ayo mafaranga angana gutyo mu mutwe hari ukuntu bitewe na kamere yawe wajya gushaka iki tangira indi nibyo mba mvuga nk'ibizi nka za winabet ndiye aba ni ababuruka nkaba ngiye nk'uko bishobora kubaho ariko muri rusange si cyo cya mbere. Ikintu cy'ingenzi ni uko ni ahantu dukurira. Uzareba abana bose akura azi umupira umwaka umwe ibiri kabubona byarangiye, undi wese apana ku muntu kwa mugani biranatangaje uburyo mwese bisa nkaho harimo n'abari kuvuga ngo muri reject kadiyongera ngo apire yaranamurekuye Jaberi kumutiza nuko bavuga bati ntabwo ikipe yo gushaka cyane bwitereka nemere kugutiza Kedi nuko nako Aniseta ari muri champion muri Tunisia mu cicaro cya mbere. Hari n'aba Fisto bagiye muri AS Kigali, yavuye muri Marines ubona atari top scorer, umwana w'umuhanga ariko kabona kubera ko buri uwo mwanya wo gukina, kubura uwo mwanya kujya muri equipe ifite abantu babyigana ugasanga bibaye. Nani nama wagirute mutoza azageza karashaka abakina ashaka ibyo bitewe na projet de jeu mu Rwanda bose bazagikoreho. Uje buri yugiye muri equipe urabona nka Mukura, reka nk'urugera kuri Mukura koca wa Mukura kubera yari ahasanzwe niwe wiguriye abakinnyi. Yego nagiyeyo hari abakinnyi yashyize ku ruhande arababwira mbere yuko Amerika tirangira, arababwira mwabakinnyi bitewe n'abakinnyi nazanye biragoye ko mwabona umwanya muri iyi ekipe, wowe nawe mwashaka ahantu mujya gukina mukazagaruka ikindi gihe tubona tubakeneye. Urumva aho biba ari byiza, ariko niba umukoca aje akahita asanga abakinnyi muri ekipe nta kintu wabakora hose wabirukana, nta n'umwe baraguze, nta n'umwe ubuze, mwese muri abakozi bose bagumaho muba muri abakozi. Ubwo mu gihe ahamaze akazahitamo abakorana nabo ashyira ku ruhande, kandi atari ukuvuga ngo wakoze nabi pe, atari icyo ngicyo cyangwa na hard working washyizemo, ahubwo ibyo bikakugonga. Ekipe zijye zibyitaho zizana abakinnyi imbere y'abato. Okay, ngibyo rero harakoze cyane Jaberi. Bati Mukura itera amashaba, Fidel ugarakura yishyira ati Mukura turamushimira, tisha n'ihirwe hanze yatanze assist ku mukino wa mbere w'Amagaju yarababirinduye nibyo nakubwiye shampiyona harakomeye. Amagaju ni ekipe nziza, ikina match nziza ya Polisi, match ya Polisi wakinye neza, mubasha nabwo kubona inota bigoranye inota bagombaga no kuyitsinda, bagombaga kuyitsinda bawushije uburyo bwinshi. Ndimo ndeba match ya Muhazi na Gorira, nibwo bwa mbere Gorira match yararangiye, Gorira bati nibwo bwa mbere mu Rwanda kipe turushishe Muhazi yacu, bati nibwo bwa mbere turushije mu Rwanda. Hamagara Shafi Muhazi ra komisiyo wayibana kuri Kiyovu se ko nabwo match umupira wazenguruka n'agasogi. Iyi shampiyona irakomeye. Abenshi ndabona message Jabeni zikwifuriza ishya n'ihirwa aho ugiye no gushyiramo imbaraga ubwo ziko byuko byari bimeze hano ugiye guhaha nawe uribaza uyu mukinga aje n'umunyamahanga uko baba bamureba, ubwo abakunzi b'ino kipe ari Medina ubwo nabo bategereje bati umukinyi mpuzamahanga w'umunyarwanda, twizere ko ubwo biraza kugufasha mugatangira neza then campaign zo mu kwezi kwa 11 wenda mutoze ikipe y'igihugu zaba yarabonetse akaba yabagirira icyizere akongera kubahamagara mu ikipe y'igihugu mukongera gufasha Amavubi. Jaberi ndumva rero ari ibyo ngibyo ari kugushimira ibihe byiza usize muri shampiyona, igihe iyo wibutse imyaka wari umaze hafi 10 yari itaragira, ariko ni imyaka ngira ngo 9 hafi 8 gutyo ukina mu ciciro cya mbere. Ikintu kiyo wibutse cyiza uvuga uti nagize ni iki ngiki? Nagiye ngira ibihe byiza mu kipe yose nagiye mura nayo, n'ibyo nagiye nyinamo muri Reyo nagiremo ibihe byiza dutwarana amashampiyona, ariko muri match zimara mu mutwe ni match twakinye na Yanga hano tujya muri 1/4, ni match nahaye show abafana ba Reyo nahabishimye kabisa, bavuga ati dufite umukinnyi. Muri APR naho bitaje kurangira uko nabyifuzaga, ariko na equipe nagiremo ibihe byiza nsindi ibitego byinshi. Hari nka match twakinye na Reyo itubanza igitego cya Onana na ba Yusef aribwo bakiza ubona batyaye, itubanza igitego tuza kuyishyura tuyitsinda n'ikindi ninjye wayishyuye icyo gitego, wayishyuye mu murizo w'igice cya mbere. Ni igitego nene nasabye Imana cyane. Buri abareyo iyo twakinye turushanwa twakinaga ku Mumena abareyo bakamfana mbona banyishimiye ndi muri APR, ariko twaba twahuye bakanuka ibitutsi byinshi cyane. Nagiye gutera ko nabari kunuka rero ndavuga mana aba bantu ko bari kunuka njya mbasabiye umugisha wamaye igitego,
wampaye igitego nkakibatsinda njye ko mbifuriza ibyiza iyo match ntsinda igitego numva ndishimye. Hari match ya Etoile du Sahel muri APR niyo match ya Mogadisho mu buzima bwanjye niyo match nakinye mfite pressure tuyitsinze numva umutima wanjye uraruhutse. Ariko muri rusange ikipe zose nanyuzemo nagiriyemo ibihe byiza. Namukura nari mazemo imikino ingahe narishimye n'abakinnyi baho twabanye neza n'abantu ngiye twari twishimanye bose muri rusange. Ndabona bavuga bati igihe icyo ari cyo cyose witwa Mukantwari Libere ati umukura ni mu rugo uzagaruke. Ndabona twari ko yanditse ariko ikintu nakuraho urujijo hari ukuntu abantu bakunda kumbeshyira ngo ngira umwuka mubi muri equipe sinzi aho babikura muri na equipe ndabigiramo ibyo bintu sibakambeshyere banyangisha abantu iyo abantu bakuvugaho ibintu byinshi bibi hari ukuntu abantu bakwanga bikaba byanakugiraho ingaruka muri societe. Ntago ariko nese ndi umuntu ukunda kuvuga cyane mvuga iyo mbona biri ngombwa ariko muri rusange ndi umuntu uba ndi positive mu mutwe igihe cyose niyo ibintu ari bibi ngerageza kuguma ndi positive nicyo nabwira abantu. Okay Kasa reka tumushimire uyu musore rero tumushimire cyane tumwifuriza ishya n'ihirwe haba mu buzima agiyemo bwo muri club ntabwo twifuza ko wagenda ukamera ikibi cyane mwikanze yo mukagaruka wese ibyo tukwifuriza yari macuwa cyane fight ni intambara hariya muri kiriya gice fight kandi turakwizeye ubwo bundi tubabone mu Mavubi natwe dukora ibishoboka ibyo ari byo byose tuve kuri 3 tugere ku 10 tujye muri kare kuri 30 tuzangana igikombe cy'isi wenda tuzabone hafu yayo niyo tutajya mu gikombe cy'isi byo ntibishoboka ariko byibura tuzamuke ariko tuzafakura nusubira kuri 3 barimo na forfait Amavubi agira umuntu atsinda mwabana basi mugira umuntu umwe mutsigira Amavubi twango zinda we batsinde kuri rimwe giye zuko yatoye uruhumbu n'igitsinda dupfa kuririmba twanganyije shabona umuntu yashyizemo twanganyije none se byari bukiremi muri stade DJ Huye narakubonye ni wambonye Jabe wakoze rero ishya n'ihirwe turagushimiye nka BNB reka tuze mu kanya dufata ino saha none tureba ndi marezerita n'amakuru make dusoza. Iyi ni yindi saha yo kwiyubaka widagadura n'amakuru y'imikino akugeraho mu buryo bukunogeye 95.3 BNB FM Umwezi turi siporo ni saa 7. Iyi ni 95.3 BNB FM Umwezi umunota w'ubwenge la minute de sagesse sobanukirwa ibi menya unasobanukirwa ibi nawe uzitwa umumenyi. Isi muri rusange ifite ibihugu 196 gusa byose ntago bingana. Uyu ni umunota w'ubwenge.